umwanya wo kwakira abashyitsi, kandi ndabona dufite abashyitsi ndetse b'imena, kandi abashyitsi rero badutanze aha ngaha nicyo kibazo, ariko ntacyo, natwe hano ntabwo ari iwacu, sibyo? Nubwo tubita abashyitsi niko badusanze nyine, ariko ubundi twese turi abashyitsi hano, kandi twese nanone turi n'abasanzwe. Haleluya. Ari kwa data, hakaba no kwa Ndamage, nta nyiraho uraha rero. Amen. Buri wese ahawe ikaze muri aya materaniro, tubahaye ikaze mu materaniro, kandi tubifurije gutuza ukagubwa neza dusangira ibyo kurya by'umwuka. Amen. Amen. Mu rwego rwo kugira ngo tumenyane, turagira ngo tubahagurutse abashyitsi baje hano aribwo bwa mbere, bahaguruke batwibwire amazina yabo n'aho baturutse, ubundi tubakire maze tutagire dusangire saa sita zo kurya Imana duteganyirije uyu munsi. Karibu. Amen. Amina. Uwera Marie turutse Sonatube. Mukabari Safariji. Farida. Amina. Bambire Serafina turutse Gikondo. Urakoze cyane Serafina. Uyu mwana nawe, uyu mwana. Amina. Inde Nige na Salome cyangwa Salome. Nawe uturutse Sonatube. Mama wawe ni ubu. Urakoze cyane Salome. Amina. Serayi irashoboye. Uturutse Mahama, usengera mu mutima wa Kristo. Amina. Yisazi. Uyu rero ni umukobwa wa musaza uheruka ngaha, ubwo bari bazanye na Pasteur Andre. Wa mukobwa wa musaza wirabura witwa Bizuru. Bizuru. Reka rero twakire n'abandi. Avugangira twabegera ntwari Burengera ntwari Ile-de-France. Aturutse Inyamirambo. Urakoze cyane. Amina. Michel Twagiramungu aturutse mu Bugesera. Kugeza kuri uyu munota nta mushyitsi ukiri aha ngaha. Twese tubaye abasangwa, tubaye bamwe, turamenyanye. Buriya rero nta cyiza nko kubana duhuje, tuziranye. Ni umwanya wo gusangira rero nziza Uwiteka yaduteganyirije uyu munsi. Tugiye gusangira ibyo kurya by'umwuka. Hano rero ukuntu tubayeho, ubwo ndagira ngo mbwire bariya nyine basanzwe batatuzi cyangwa se bateranye natwe aribwo bwa mbere. Niba aribwo bwa mbere ugeze aha ngaha, rwose uramenye ikintu tuzira aha ngaha ni ukwifata. Tuzira kwifata. Niba hari ikintu wumva umwuka guhata kuvuga, waba unyuzwe ushima Imana, utanyuzwe nanone ufite ikibazo ubaze. Mbese hano turasangira, ni mu rugo kwa data, abana b'Imana iyo duteranye turasangira. Nugira ikibazo ntutinye kubaza,
kandi nugira ishimwe cyangwa se ukagira inyunganizi ukumva hari ikintu Imana igushyize ku mutima rwose uvuga uti nanjye ndumva nta kwiyumanganya. Uko niko tubayeho, dukorera mu mudendezo, ariko kandi muri uwo mudendezo tugira no gushishoza, kuko burya niba ngo hari ikintu gishukana ni umutima w'umwana w'umuntu. Umutima w'umwana w'umuntu ushukana kurenza ibintu byose. Umutima rero ushobora kugushuka ukakubwira ko ari umwuka ugusunitse kuvuga, kumba atari umwuka, ari kamere, ariho kamere yishushanije mu mwuka. Ukagira ibintu by'amasantima, amarangamutima, ukagira amarangamutima ukavuga mu izina ry'Imana kandi atari Imana ahubwo ari wowe. Icyo gihe rero bakagombye kuvuga uti ndumva yewe ndabibona ko wowe. Kera bana bangu Imana irambwiye ngo Imana yantumye niba yagutumye turabyumva kuko ko ariyo yagutumye. Kandi niba atari yo uvuga uti ni jyewe. Na Pawulo yarabivuze, haraho yandikaga akavuga aho ngaho ni jye, ntabwo ari Yesu umwami, ariko ni jye. Rero kumva ko ibintu bisobanutse. Haleluya. Urumva rero turi mu mudendezo w'abana b'Imana. Ibyo kurya dusangira n'iby'umwuka. Nk'uko umuyobozi wa gahunda yatangiye avuga, ntabwo imigisha twebwe tuza gushaka ahangaha ariyo abandi bari gushaka hano hanze. Wapi? Hano twaje turi abanyamugisha. Kuva twumvise ubutumwa bwiza tukihana tukizera umwami Yesu, byabaye ngombwa ko twinjira mu itorero. Urumva rero twinjiye mu itorero tuzanye umugisha. Twazanye Kristo ahangaha. Ntabwo twaje kuwakira, twaje kuwutanga, cyangwa se twaje kuwusangira. Kuko umugisha wawe n'uwanjye hari uburyo abantu bashobora kuba bariganye mu ishuri rimwe, profeseri umwe, ariko bagera mu rugo abana bagasubira mu masomo. Harya wumvise ute hahandi? Bigasobanura ati agera numvise gutya na gutya. Mugasangira amasomo amwe mwigishijwe na profesa umwe. Natwe rero duteraniye ahangaha, nubwo twese twahuye na Yesu, nubwo twese twakijijwe, ariko buri wese aba afite ikintu yahawe cy'umwihariko. Buri wese, niyo mpamvu Bibiliya itubwira ngo iha bamwe kuba, abandi kuba, abandi kuba, abandi kuba. Kugira ngo bigende bite? Ngo kugira ngo abera batunganirizwe rwose kugabura iby'Imana, bityo babashe gukomeza umubiri wa Kristo. Niyo kiduhuriza ahangaha. Nta kindi, si ukuza kwinezeza, si ukuza gushaka inyungu zindi, si ukuza gusaba umugisha. Hano rwose amasengesho yacu muzayumva. Niba hari ibintu bitabamo, ariko ni byinshi, narigiye kuvuga ngo ni bibiri, ariko ni byinshi bitabamo. Reka wenda mbabwire kamwe gusa kugira ngo muhere ko mwumva icyo twebwe turi cyo. Mu masengesho yacu ntabwo uzigera wumva dusaba Imana iherezo ryiza. Iki kintu muracyumva ariko iherezo ryiza. Kubera iki tudasaba iherezo ryiza? Twagezeyo. Ahangaha abatatuzi batwita byararangiye, kandi byararangiye nayo uruhande rumwe ugasanga niyo, ariko kandi ntabwo ariyo nanone ukurikije iby'abandi nabo bitwaza iri jambo ry'Imana. Hari abantu hano hanze nyine bitwaza iri jambo ry'Imana, noneho bakaryoshya kamere. Bakaryoshya kamere bihishe mu iri jambo. Bati byararangiye, ibyo bindi ntabwo bitureba. Rero ntabwo ari twe, ariko twebwe icyarangiye nuko twamaze kuva mu rupfu tukinjira mu bugingo. Agakiza twakiriye nakiteka, nta kibasha kukadukuraho naho byagenda bite.
amazina yacu yamaze kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo, kandi mu ijuru nta gome ibayo. Ariko muzi yuko n'ibyaha byacu ngo byandikwaga ku mahembe y'igicaniro, ariko kandi ngo byandikishijwe n'ikaramu y'icyuma. Ikaramu y'icyuma niyo yandikaga ku mahembe y'igicaniro ibyaha by'abantu, kugira ngo uzabisibe. Wapi, ntibishoboka. Ikintu kimwe gusa cyafashaga mu kugira ngo Imana itabona ibyo byaha, ni igihe Imana yabonaga bisize amaraso. Ngo yabonaga bisize amaraso, ntabyo yabonaga, ko byandikishijwe n'ikaramu y'icyuma. Musome muri Yeremiya 17 umurongo wa mbere ngira ngo. Reka tubasome twumve. Bahageze 17 icyaha cya Yuda cyandikishijwe ikaramu y'icyuma y'umusyi wa Yahalomu. Hano ngari icyuma gusa ngo bigarukira aho ngaho. Dusubiremo. Icyaha cya Yuda cyandikishijwe ikaramu y'icyuma n'umusyi wa Yahaloni, ku nsika z'imitima yabo no ku mahembe yo mu bicaniro byabo. Urumva, icyaha cya Yuda cyandikishijwe ikaramu y'icyuma n'umusyi wa Yahalomu, cyandikwa ku nsika z'imitima yabo no ku mahembe yo mu bicaniro byabo. Iki cyaha cyanditswe ahantu habiri. Ku mutima ho banza ariho gihera, kikabona kujya kirahari tu. Nushaka gushyiraho igitambaro kuri uwo muntu uza kw'iryo hembe riba ry'igicaniro, uhatwikira, ariko ku mutima naho haranditse n'ikaramu y'icyuma y'umusyi wa Yahalomu. Bakunda rero ikintu bashaka kuvuga ni iki ngiki, ni uko twebwe twamaze kuva mu rupfu twageze mu bugingo. Kubera iki? Kuko ibyaha byacu byose byahanaguwe n'amaraso ya Yesu. Ay'inyamaswa ngo yaratwikiraga gusa, wakongera gucumura kikagira, banza yarumaga noneho akomoka. Yakomoka cya kikagaragara, cyagaragara ari ugasaba andi. Ariko se ibi bintu byo gutwikira yaba ari byo Yesu nawe yazanye, yari kuba rushika ihene cyangwa intama? Ni mu mbwiza ukuri, kuko ihene n'intama nayo yarafashaga mu bijyanye n'icyaha. Waba wakoze icyaha ukazana ihene yawe cyangwa intama yawe, icyaha cyawe kikaba Yesu nawe azana igitambo cy'ibyaha. Rero nawe niba ari ugutwikira gusa, mu kanya bikuma bikavaho bikongera bikagira, kuko hari amasengesho hano hanze y'abanyamwuka ahamagaza amaraso ya Yesu buri munsi. Amaraso ya Yesu buri munsi aze atwikire cyangwa akureho ibyaha. Ariko Bibiliya itubwira yuko igitambo cya Yesu cyari kimwe cy'ibyaha kandi cy'iteka. Nuvuga ngo byari bihagije yuko Yesu ahongerera ibyaha byacu byose. Niyo mpamvu tutirirwa rero dusaba iherezo ryiza, ko kuva tumwizeye nk'uko abivuga ubwe muri Yohana 5:24, ngo tuba tuvuye mu rupfu tugeze mu bugingo kubwo kumwizera gusa. None ni iki kizadusubiza mu rupfu? Nose nuko tuzamwihakana? Ariko se buriya tuzamwihakana byagenze bite? Tuzamwihakana byagenze bite? Se niba tutaramwizeye, ariko ubundi se twamwizeye nabwo bigenze bite? Kuko nanone iyo utamusobanuye neza, iyo atavuzwe neza mu butumwa bwiza, abantu bashobora kumusanga kubera indi myumvire, kubera izindi mpamvu. Jésus vitamine. Kabura umushomeri ukumva ko Yesu atanga akazi.
ukaba ubona gumiwe, ukaba ushaka uzi ko Yesu atanga abagore cyangwa abagabo. Aho ngaho kabisa ushobora kumuvaho. Tegereje imyaka 2, 3, 5 igashira, ntacyo ubonye abati hantu wapi wavayo, kuko icyakujyanyeyo ni ikindi ntabwo ukibonye. Ariko umuntu wamaze gutsindwa n'urubanza rw'icyaha akumva ko Yesu gusa ari ubasha kubabarira ibyaha kandi byiteka, uyu muntu akivaho akitakariza icyizere maze agahindukirira uwo mwami utsindishiriza abanyabyaha, uwo ngo yakongera kumuvaho ajya hehe? Wa mugani wa Petero ati tukuveho tujye kwande, ko ari wowe ufite amagambo y'ubugingo. N'abigishwa ba Yohana baramutaye nkanswe, kandi Yohana muramuzi, Yohana yari umuntu wavuye ku Mana kabisa. N'abafarisayo bemeraga, nta muntu wabashaga gushidikanya ko Yohana ataturutse ku Mana. Ariko ngo yapfuye kuvuga ati dore ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Abigishwa bari kumwe nawe bati bayi dukurikiye uriya. Uwo ni we Yesu tuvuga, wadukoreye ikidashobokera abana b'abantu. Wadukoreye ikintu, wadukoreye igikorwa kimwe ariko kandi gifite agaciro k'iteka. Yawa undi wapfuye wahaniwe ibyaha byacu, ngo niwe yarahanwe. Rero nuko bayemi batagihimba nyine za ndirimbo, hari udukorasi twajyaga turirimba tuvuga ngo ubwo yapfuye singipfuye. Ese turimo utuntu nubwo tutabyumvaga kirya gihe, ariko ubu twabyumva neza. Aha Imana imirimo yako ziratangaje. Ariko rero mwere umuvugo wowe cyangwa ukuri Nagezaho rero kubivugana n'utabyumva ni ikoreraamahanga n'urundi rurimi. Umushinwa jana akavuga wapi, ariko bene baba bahari akavuga baricara bagaseka tubaza ibintu abantu barabaseka iki, kuko twese turiho twumva iyo bariho bavuga bagiye mu by'iwabo bariho baraseka, twe tukabona ari nk'abasazi. Natwe twageze aho rero ubwo itagipfuye nanjye singipfuye, yatsinze urugamba nanjye nzatsinda. Kubivuga ni kimwe, kubigira ibyawe ni ikindi. Noneho rero wabigize ibyabo, haleluya, nabo bahise bacaho ikaramu y'icyuma bacaho umurongo bati byararangiye. Leta ducaho ikaramu
y'icyuma nyine n'umurongo byararangiye. Kuki? Twarabihawe kandi tubihabwa n'umukomeye ushobora byose. Aduhereje turakira, kandi twakiriye tubigira ibyacu, kandi tubyakira nk'aho tutazabibona, ahubwo tubyakira nk'ababifite. Kubyakira nk'ababifite twabigize ibyacu, kubigira ibyacu rero tubyicaramo tuvuga ngo uku ni ukuri. Haleluya. Turabihamiriza ngo uku ni ukuri. Niyo mpamvu iyo tuvuga dushize amanga, tukavuga Yesu wapfuye akazuka agatanga ubugingo, tukavuga ngo wera buduhaye. Noneho twanabyina tukabyina intsinzi. Haleluya. Twanabyina tukabyina intsinzi kuko yamaze kugira gute? Kuko yamaze kubiduha. Aho rero iyo duhagaze tujya mu nzira tukabwira umuntu ngo turi mu ijuru, kandi tudafite isoni, kandi atubona fizikali turaha, tukabivuga uturebye akavuga aba bantu se n'abasazi. Kandi koko wabona ari nk'abasazi, ababivuga babona ari nk'abasazi. Urabona ko ibintu bidashoboka. Urabona umuntu buri mu ijuru umuhagarare, abona bidashoboka, ariko twe tuvuga ngo turiyo, tukanabitsindagira. Turiyo gute? Kuko twabikoreye tugasa nawe, turasa. Kubera iki? Kuko twabishyikirijwe tukabyakira. Nawe nubyakira ukabigira ibyawe, turabananye. Nawe nubishyikira ukabigira ibyawe, ukabifata nk'ibyawe, turabanayo. Turaba turi kumwe, atari ibyo ubiguhaye utabihejejwe nanjye. Uwabiguhaye wa munyembaraga, wa wundi wakuguze, ukaba umugurano. Kuko iyo uri umugurano ubaho wakuguzamo. Iyo uri umugurano ubaho wakuguze, kuko nakuguze gushyira mu rugo rwanjye. Natwe twabaye mu rugo rwatuguze. Haleluya. Turi mu rugo rw'uwo watuguze. Aho niho twicaye rero, kandi dushize ubwoba. Bahamiririze n'indirimbo y'108, ngenda ku Kristo nzahorana. Kugira ngo batubwire n'ubundi, badusangize ibyuzuye imitima yabo, kugira ngo barusheho. Haleluya. Kutubwiraho gatoya icyo Imana yakishije muri bo, badusangiza iby'urwo rugendo, ibibuzuye, kugira ngo natwe bidufashe. Haleluya. Ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Tugiye gusaranganya no kuganira cyangwa se gusangira icyo Umwami yaduhaye gusangira, kuko iyo mvuga ndafashwa, namwe iyo mbabwira murafashwa, kuko twese twuzuzanya kandi turi ingingo z'umubiri wa Kristo. Haleluya. Reka rero dusome ijambo ry'Imana mwene data Pawulo yatwandikiye hano mu rwandiko rw'Abagalatiya. Dusome ibice 5 umurongo wa 22. Haravuga ngo, ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo n'ibyishimo n'amahoro no kwihangana no kugira neza n'ingeso nziza no gukiranuka no kugwa neza no kwirinda ibimeze bityo, nta mategeko abihana. Aba Kristo Yesu bababanye kamere n'irubanira ryayo, niba tubeshwaho n'umwuka tujye tuyoborwa n'umwuka, twe kwifata uko tutari, twenderanya kandi tugirirana amahari. Bene data, umuntu niyadukwaho n'icyaha, mwebwe ab'umwuka mugaruze uwo muntu umwuka w'ubugwaneza. Ariko umuntu wese yirinde kugira ngo nawe adashukwa. Ayo magambo tuganiraho, hanyuma hicara nanjye mu icyo Umwami yahaye n'undi mwene data abari bukurikireho bose. Ni ukuvuga ngo uru rwandiko Pawulo yanditse
yandikira Abagalatiya hari ibyo yabanje kuvuga haruguru by'imirimo ya kamere, ariko ageze aha aravuga ngo ariko rero imbuto z'umwuka nizi. Izo rero ni iz'umwuka, si izanjye, si n'izawe. Ariko Pawulo yandika yaravuga ngo ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo. Imana ubundi mu busanzwe ntigira urukundo, ahubwo yo ni urukundo. Icyo turacyumvishije. Icyo rero nitwe tukigira, ntabwo Imana igira urukundo. Yandika urwandiko rero yandikiraga ababene se abereka imirimo ya kamere, anabereka ariko n'imbuto z'umwuka. Ni ibirango rero biranga umuntu wa kamere n'ibirango biranga umuntu w'umwuka. Haleluya. Aravuga ngo niba tubeshwaho n'umwuka tujye tuyoborwa nawo. Ni ibintu rero bibiri, ntabwo ari kimwe. Niba tubeshwaho, turabizi neza ko tubeshejweho nk'abidani, kandi ni nako Bibiliya ivuga, tubeshwaho no kwizera uwadukunze akadupfira akanatuzukira. Uwo niwe utubeshaho. Tubeshejweho ubwo tubona ahangaha nk'uko pasiteri yavuze, tubeshejweho, turi abana b'Imana. Ndetse Pawulo yarongera aranandika aravuga ngo nuko rero abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho, nta teka rwose tuzacirwaho. Abo ni ababeshejweho nyine, babeshejweho. Abo ni ba bandi bazamukanye nawe igihe yabwiraga data ati dore iminyago, bamwe wantumye dore ngaba ndabazanye, dore iminyago. Ngo akimara kuzamuka azamukana iminyago, aha abantu impano. Iyo minyago ni iyihe yazamukanye? Ni twebwe. Haleluya. Kuko n'ubundi intego yamuzanye ni twe. Ikindi ni uko ahantu yakuye umunezero ngaha, ubundi umunezero w'Imana ni twe. Ahantu rero yakuye umunezero ngaha, Yesaya yarahavuze aravuga ngo azabona ibyishimo cyangwa se umunezero uturuka mu bise bye umwishimishe. Haleluya. Uwo ni umunezero. Ibyaturutse mu bise bye rero ni twe, twarabonetse rero, kandi n'uwo munezero turawishimira. Tunejejwe n'uko twakijijwe urupfu rw'iteka, tunejejwe n'uko turi abana b'Imana, tunejejwe n'uko twakuwe mu byaha tugashyirwa mu bukiranutsi. Icyo nicyo kitunejeje. Ubwo rero murumva ko tubeshejweho. Ariko rero ibyo bintu bitubeshejweho tujye tuyoborwa nabyo. Haleluya. Niko Pawulo yanditse, tujye tuyoborwa nabyo. Kandi uku kuyoborwa ntabwo kuyoborwa nabyo rega. Umubiri wa Kristo nk'uko twabivuze ni ingingo zimwe. Uku kuyoborwa nabo ntabwo ari ibintu bizaturuka hirya cyangwa ngo bihanuke, ahubwo uzabyumvira hako tugomba kuyoborwa nabyo. Kandi kuyoborwa nabyo ni uko muri izi mbuto z'umwuka Pawulo yanditse, muri izi mbuto mu buzima bw'Imana nta byaha bibamo. ntabyo. Turukumvikana mu buzima bw'Imana, reka bisobanure, mu buzima bw'Imana nta byaha bibamo. Nubwo hari abatubeshyira ngo twigisha ngo byararangiye ngo twigisha ibyaha ngo dusabane ngo twice turuko. No, mu buzima bw'Imana nta byaha bibamo, ntabyo. Ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo, ibyishimo, amahoro, kwihangana, kugira neza, ingeso nziza, gukiranuka. Imana zirakiranuka. Hari umuntu uri kubaza ariko Ahubwo ni ugukiranuka. Yo ni ugukiranuka. Ntikiranuka ahubwo rero ni ugukiranuka. Kwacu. Ninde wari ugiye kubaza ngo ndabona cyangwa ntabwo hari umuntu batera abantu babiri shaka kuba kabiri. okay. Hano niko
niko dukora. Ubwo twari kuba duhagaze ukabanza ukabaza, ni mu mudendezo w'abana b'Imana, ntabwo nari gukomeza utabanje gusobanukirwa icyo uvuze. waretse akarangiza ukaza kumufasha Nta kibazo. Aravuga ngo niba tubeshwaho, ibyo ni ihame, tubeshejweho, ariko tujye tuyoborwa nabyo. Kandi aravuga ngo twe kwifata uko tutari, twenderanya kandi tugirirana amahari. Kwifata uko utari se n'ukuri, mureke twifata uko twabaye abana b'Imana. Pawulo rero aragira ati twe kwifata uko tutari. Uko tutari ni ukwezi, ni ibi nyine byo haruguru y'abandi byo muri 19. Twe kwifata uko tutari, twenderanya kandi tugirirana amahari. Uko turi, Yohana yaranze ngo bakundwa, ubu turi abana b'Imana, ariko uko tuzamera ntikurerekanwa. Icyo tuzi ni uko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe kandi tuzamureba uko ari. Uko niko turi rero, uko turi n'ubu turi abana b'Imana. ongera kandi Uko turi n'uko turi abana b'Imana cyane. kandi uko Yesu azerekanwa nuko natwe tuzasa. Ntabwo rero ubuzima bwacu bwaha ku isi ntabwo ari ubw'ibyaha, ahubwo ni ubuzima bwo gukiranuka, nibwo tugomba kubaho. Kandi mu butumwa bwiza twahawe si intege nke, ahubwo ubutumwa bwiza twahawe ni ubw'imbaraga. Haleluya. Haleluya. Kandi ubutumwa bwiza ni imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa, uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki. Ntabwo rero ubutumwa bwiza buhesha abantu gukora ibyaha, ahubwo ni imbaraga y'Imana ihesha abantu uwizera wese gukizwa, uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki. Urumva kandi hajemo Umuyuda, hajemo n'Umugiriki. Wa mugabo wavugaga wa mu gitondo nasenzi n'abandi ku Mana yawe, uyu mugabo ngo Yesu ngo ko afite imbaraga akaba afite n'ukuntu ngo yakemura ibibazo byo muri Palestina. Ntabwo yaje gukemura ibibazo byo muri Palestina, yaje gukemura ibibazo by'icyaha byamuzanye. ariko uruganda rwo kwayo Numva guhamuza nawe rwose muri ako kanya ndaho bisararaza ku Mana abo bantu bameze bane. Ntabwo Yesu yazanywe no gukemura ibibazo bya Palestina, ntiyazanywe no gukemura ibibazo byo mu Rwanda, ntiyazanywe no gukemura ibibazo byo mu Burundi biriyo by'intambara n'ibiki. Yazanywe no gukemura ikibazo cy'icyaha. Yesu yaravuze ngo kuko umwana w'umuntu atazanywe, yazanywe no gushaka no gukiza icyari cyane. Icyazimiye rero ntabwo ari ibi ngibi by'abakora amabombe n'ibiki byose. Reka ibyo byamuzanye cyazimiye n'umuntu wari umaze gutandukana n'Imana cyane. Yazanywe na Adamu wa mbere wari umaze gutandukana n'Imana, ari we twiri. Imana idufashe, itwumvishe, kandi aho ntabasha kugera Imana ihagere, Mwuka wera ihagere, ihatugeze twese, kandi turashaka kuhagera. Pawulo aragira ati ndabingingira kugira ngo Imana ibahe umwuka w'ubwenge n'uwo guhishurwa, bitube muyimenya, mumenye ubugari bwayo. Ariko koko tumenye ubugari bwayo. Urumva abantu batubeshyera rero nabo baratubeshyera. Niba kandi nawe wicaye aha ngaha wumva nyine kumenya ubugari bwayo ari ukujya mu byaha, ufite ikibazo nawe. Kumenya ubugari bwayo ni ukwinjira nyine hahandi mu munezero. Erega ndagira ngo mbabwire, ntabwo umunezero uturuka muri Adamu wa mbere. Umunezero uturuka mu buzima bwa Adamu wa kabiri. Wanyu aho niho umunezero uturuka.
wenda muri Adamu wa mbere hova kwishimisha. ni ukwishimisha no kwikirigita na bonheur yatandukanye. ni ukwikirigita rwose. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo muri Adamu wa nyuma niho umunezero uri, kandi muri uwo munezero ntiharimo ibyaha. Ntabwo tunezerwa ngo witerere hejuru. Yesu ngo amajije kunezerwa ngo yaravuze ngo yishimiye mu mwuka cyane, ngo ati data ndagushimiye kuko ibyo wabihisha abanyabwenge ukabihishurira abana bato. Abigize abanyabwenge nyine yarabakatiye, mugani w'imvugo w'iki, ahubwo ibihishurira abana bato. None hari akantu ushaka kuvuga. Umunezero Yesu yawukuye hehe? Mu mubabaro. Ubundi urupfu rwe nta munezero yigeze arugiramo, ariko mu kuzuka kwe niho yishimiye iminyago. Noneho ndagira ngo mbabwire ngo umunezero uturuka nako imbuto zituruka mu nda y'igiti. Turabyumvikanyeho aha turahumva. Imbuto zituruka mu nda y'igiti, kandi imbuto nibyo byishimo by'abera. Imbuto, amahoro niyo byishimo by'abera. Kwihangana nibyo byishimo by'abera. Kugira neza nibyo byishimo by'abera. Gukiranuka no kugwa neza nibyo byishimo by'abera. Ubwo mbese mu magambo make, ubwo buzima bw'Imana ari nabwo bwacu nibyo byishimo by'abera. Nujya muri Adamu wa mbere urasanga nta munezero urimo, urasanga ari umubabaro, ahubwo urasanga n'urupfu rurimo. Ariko muri Kristo niho hari ukuzura k'Imana kose. Muri Kristo niho twaherewe imigisha yose y'umwuka yo mu ijuru. Muri Kristo niho twaherewe ibi byose. Ndagira ngo mbabwire ngo uko twari abarwayi tudafite n'uwaturengera, nicyo cyatumye Imana ishima ko ubuzima bwacu buhinduka ubu ngubu. Pawulo yanditse aho nabona nasomye ni Galatiya 5:2. Ntabwo nasomye, nakomeje ahubwo ngera ku gice cya 6. Noneho Pawulo aragira ati mu gice cya 6 aragira ati umuntu niyadukwaho ikintu gishobora cyadutse ku muntu, yaba yarakigambiriye cyangwa ari cyo ubuzima bwe. Ubwo Pawulo arimo arabwira abana b'Imana, arimo arababwira ati umuntu niyadukwaho n'icyaha. Ikintu cyadutse ku muntu nticyari gihari, ni ikintu cy'icyaduka cy'uwo mwana. Ni nk'uko mwajya kubona mukabona ntikibahaga n'igitari gihari. Ubwo ni ukuvuga ngo umuntu niyadukwaho n'ikintu, mwebwe ab'umwuka mugaruza uwo muntu umwuka w'ubugwaneza. Arangira arandika ngo ariko rero kugira ngo iyo kamere itabyina, ati mwirinde kugira ngo namwe mudashukwa. Mwirinde kugira ngo nawe udashukwa. Ushobora uyu munsi kugaruza umuntu umwuka w'ubugwaneza,
wirinde rero muri ako kantu ukoze, wirinde kugira ngo nawe udashuka. Mu Baheburayo hari ijambo rivuga ngo umutambyi akwiriye kwihanganira abanyantege nke n'abayobye kuko nawe agoswe. Ubutambyi mvuga ntabwo ari bumwe bwo mu isezerano rya kera, ahubwo twinjiye mu bundi butambyi bwa Kristo, mu bundi butambyi bw'abana b'Imana. Twihanganirane. Ariko iri jambo mvuze rirakomeye, rivuga ngo umuntu ntiyadukwaho. Bishatse kuvuga ko ibyo bintu n'ubundi si ubuzima bw'uwo muntu. Imana ibahumurije, reka ntange. Aramutse ari igihe abantu bakora hasi bakakwibutsa cyane cyane twabanje kuvuga ku kintu cya A. Uti A iteye ite? N'ibyo Imana yadukoreye. Icya mbere, yaratubabariye by'iteka. Haleluya. Yaraducunguye by'iteka. Yatanze Kristo ku incungu yacu. Icya kabiri, yaradutsindishirije uko gutsindishirizwa kw'iteka. Haleluya. Icya kane, yatugize abakiranutsi b'iteka. Niyo kariya gakeregeshwa gatuma abantu badakiranuka mu mwuzuro w'icyo kintu, ariko turi abakiranutsi b'iteka. Bwana asifiwe sana. Nje natahanya akantu ku cyumweru kasembuwe na Bernard yaramaze igihe ataza, ariko ngo aze atubwira ririya jambo ryo mu Bagalatiya ibice 2 n'umurongo wa kangahe wa 20, avuga ngo nabambanywe na Kristo, avuga ngo sinjye uriho, ni Kristo muri. Ndashaka kuvuga ako kantu muri nje, Kristo muri nje. Noneho rero iyo dusomye hariya mu butumwa bwiza bwa Yohana ibice 15 umurongo wa 5, aravuga ngo muriki, yaravuze ngo niwe muzabibu w'ukuri, ngo namwe muri amashami. Urumva neza? Aravuga ngo niwe muzabibu w'ukuri, namwe muri amashami. Rero turajya mu gice cya kabiri cya mbere, kubera uwo nguwo tutibeshejeho twebwe ubwacu, ariko tubereyeho uwo nguwo wadukoreye biriya. Tumaze kwemera izo ngizo twakoze, noneho tugomba kuba no muri ubwo buzima bw'uwo nguwo watubesheje. Noneho rero kugira ngo tuzabeho ubwo buzima bw'uwo waduhamagaye akadutubeshaho, niwe yabwiye ngo iyo avuga ngo niwe mutwe, natwe turi ingingo. Ni ukuvuga ko noneho komande yose y'umubiri isigara igengwa. Icyo kukivuga no kucemera birashoboka. Kuvuga ko Kristo ari umutwe natwe turi birashoboka, ariko nanone za ngingo zigakomeza kwibeshaho ubwazo, ntizitegereze komande y'ukiva ku mutwe, zigashaka kwirwanira. Iyo Pawulo amaze kumenya icyo kintu cyo kuvuga ngo sinjye uriho, ahubwo ni Kristo uriho muri njyewe, nuko yari amaze kumenya icyo kintu, kuko ubuzima bwiwe bwagize yabutakaje buriya bwo muri Adamu wa mbere, yabutakaje. Noneho yakira ubundi buzima bwo muri
haleluya amaze kubwakira ntiyabagikonsidera bwa bundi bwiwe aburambika hasi none asigara agengwa na bwa bundi. Icyo kintu rero iyo yavuze kandi ngo ninge muzabibu namwe muri amashami utekereza ukuntu amashami agashakisha ukuntu yakwera imbuto. Icyakagombye guhangayika yuko amashami yera imbuto kirahari, ariko igitangaza cya muntu ni uko amashami ari azafata igihe cyo gutekereza ku kintu cyo kugira ngo yere imbuto. Ayo mashami ashakisha ukuntu yakwera imbuto ubwayo. Ariko iyo twamaze kumenya kuko turi amashami, hari ikintu kiri hagati. Icyo kintu ni ukwizera. Kwizera niko kuza kubenefisa seve ni ikintu kinyarwanda amakakama kwizera niko kuza gukogota ya makakama ari muri wa muzabibu wanono wa muzabibu wamara kwa kwizera kugakogota ya seve muri wa muzabibu yarangiza n'amashami akagira akera imbuto. Ariko igitangaza ni uko amashami aza kongera gushaka kwera imbuto rwanje. Bwana sifiwe sana. Cyangwa tukamenya iki kintu. Nimpamvu muramenye. Hari umuntu mo bigeze kwaguruka ngara tubwira ngo iki kintu n'Imana arakiguyemo. Cyambabaje cyane. Ariko nabashwe n'ubutumwa bwiza n'ubutumwa bwiza nakomerekeje. Namubereye ingoma. Ndavuga ati mwene data yakubiswa akanari. Ntabwo ndi mukukwicuza. Nyakuri uvuye ku mutima. Uramenye ntuzari nkomye ubutumwa bwiza. Tubere icyo kintu. Tubere umutwe. Niba dushaka gutekereza ibyo umutwe wakagombye gutekereza ni ukuri tuzavunika. Tubereho dutege komande zose kuri uwo mutwe. Niba turi ingingo tubeshweho n'uyu mutwe. Iyo bavuga kiriya gice cyo mu Efeso kiriya gice cya 5 abantu benshi bahita bakakijyana ngo bagabo mukunda abagore bane bakumva n'ikintu cyo gushingira umugabo n'umugore ebana uko Kristo bakumva n'icyo. Ariko yaravuze ngo hepfo y'abantu arabanga ubuntu ubwiru bukomeye n'ubwiru bwa Kristo n'itorero. Itorero rigomba kubaho rikabeshwaho n'iki n'umugore wanjye agomba kubeshwaho n'ubwo buzima bw'umutwe. Ariko dutegaho ikintu kizatuma hariho ibintu tubona hari ibyo Imana yaduhaye muri alliance. Isezerano Imana yagiranye abantu bose barabizi iryo sezerano. Muranumva neza. Hakaba kandi hakaba n'ibikorwa Imana yakoze ibikora mu mwuzuro wabyo irabikora kandi iranabirangiza. Kandi byose nta bindi irabikora byose kandi iranabirangiza. Noneho ngirangiza hakaba n'amapromese rodo imigisha yose yo mu mwuka. Na promese zose Imana yatanze kuzakira rero mukubaho muri ubwo buce bwo kwizera. Ngiyo umuyoboro tukogota ibintu bikura ku Mana. Noneho ukabigira ibyawe ukavuga ngo siyo mimi ninaishi bali Kristo ndani yangu. Ukavuga ngo sinjye ukasigara urangiza abantu bakera akaba hatagifite imbaraga yarapfuye agakomeza kuba umuturanyi ariko nta force akigize umuturanyi nta bubasha gifite bwo mu rugo atagitegeka mu rugo. umuturanyi rwose atagifite imbaraga. Yesu wagize kuba umuvandimwe we, Imana ishimwe cyane. Kandi ibyo mfite byose niwe wabimpaye, Imana ishimwe cyane. Kandi yarambabariye angira imbohore, yambiriye amaraso yo mu mutima we. Ndanezerewe cyane kuko yacunguye, Imana ishimwe cyane. Kandi yarambabariye angira imbohore, yambiriye amaraso yo mu mutima we. Ndanezerewe cyane kuko yacunguye, Imana ishimwe cyane. Ibyiza yakoze bifite mu mufasha, Imana
ishimwe cyane niwumfasha mu bintu byose bikomeye Imana ishimwe cyane imibabaro yanjye yose nirwa yizi ahindura iyo mibabaro rwanezeze Imana ishimwe kuko yumva amasengesho Imana ishimwe cyane Haleluya. Yesu amuhungisha uyu havuze nshaka guhaguruka ngo mvuge izi mbuto yavugaga abantu bajya gushaka bagashaka imbuto aribyo bigisha ngo noneho bakarwana bikorera amasorori bajya kugemura mu bitaro abandi bagashaka uburyo ki bakora neza ngo babone ko bakoze neza ariko aribo babishaka ubundi byagashatswe ahubwo na cya giti amakakama yacu agaburira amashami akaba ariyo imbuto zizaho noneho baba haleluya amashami nawe ari yaba yera imbuto aho igiti akaba cyo cyera imbuto ya makakama aturuka mu gito akagaburira Imbuto zituruka mu nda y'igiti. Yesu aba mugize neza reka twumve mushyitsi yarafite ijambo ashaka ngira ijwi ritambuka cyane kandi ndabona atari mwiza mbanze bashimire bampaye ikaze wese umuryango mugari mwanyemereye kwa mushyitsi wanyu kuko nabwiye wenda baje nyuma twagira muri Michel kuranye n'uyu mugabo ni umuturanyi wanjye ni kenshi rero dukunda kuganira ijambo ry'Imana ngenda ninjira mu ijambo ry'Imana muraza kumva ibinyuranye n'ibyanyu muntera amabuye kuko nashimye ko mwavuze ngo hano umuntu arisanzura ariko nanjye ntabwo naje kubasenya ahubwo ibyo navuga wenda bidahuye n'ibyanyu nuko haba harimo kutamenya ubwanjye cyangwa se namwe ku byo mutaramenya rero twese tukuzuzanya reka mbanze nkora ubugororangingo gatoya ariko uyu mugabo yavuze niba yacitswe simbizi niba ari byo ngo Imana ntidukunda ahubwo twebwe turagira urukundo niba kari kamuciza imizi ariko uburyo Imana iradukunda tutaranamenya tutaranagira n'icyo tujya Imana iradukunda kugira ngo bakora ko niba nakumvise nabi Iyo ni urukundo. igira urukundo Ni urukundo. ubugororangingo ubwo nanjye kuko nari nagafashe agace mbese numvamo akandi nkore n'ubundi bugororangingo yavuze ariko bikuye ku byo mwavuze kuriya muntu warabajije ikibazo twanavuganye kandi iryo jambo nk'ukibonemo akahenda bwira ariko ni byiza ko abantu basobanukirwa bariya abantu bambaye umubiri bari abantu n'abisi barimo kuganira bazi ibibazo ariko baganira n'abantu b'Imana cyangwa n'ubwoko bw'Imana numva rero ikibazo babajije nicyo ariko bakibarije mu mubiri iyo bakibariza mu mwuka bari kubona ikindi gisubizo cyane no kubona igisubizo mu murongo mwari murimo aribyo nuzuzuye ntabwo Imana yananiwe cyangwa Yesu ntabwo yananiwe gukemura ikibazo cyo muri Palestine ahubwo kuko ari abanyabyaha cyangwa kuko batumvira Imana ntabwo babasha kugendera mu murongo igenderamo bitari ibyo nta Imana itagera nta n'icyo itakemura nta n'icyo itashobora kubonera igisubizo ngira ngo ahari turi mu mubiri namubwira ngo genda ubabwire bariya bihana ibyaha byabo hanyuma bubaha Imana bagenda uko Imana ishaka nayo izi bakorera ibyo bashaka numva ari aho ngaho niko genda kumusubiza ndi mu mubiri ariko iyo bigiye mu mwuka ni ibindi bindi n'ibindi buhamya sinzi wenda niba gasobanura uko ni uko nakumvaga ntabwo najya impaka nawe yuko hariya Imana yahananiwe ntiyahananiwe ahubwo ntibumva kandi si bo bonyine burayi n'ahandi ubwo rero ngarukiye aho ngaho bwa rugoranye nashaka gukora ariko nyangira umugisha wenda kubwo nari mbibwiye nkabibwiraho agace genda umugabo yubatse usiye ko yagize ibyago nkabura umufasha wanjye ariko babyaranye abana 5 kandi abana 5 ndakomeza inshingano uko ziri kandi nkazikora neza ariko impamvu mvuze ibyo ni uko njya nkunda
kuvuga ikintu nkumva nakivuga ufite umuntu uzi cyangwa ufite umuntu tuziranye. Nahangize ibyo mvuga nkavuga Venuste anyumva yavuga atari kuri ya muntu ndamuzi hano ariyoberanye ariko hari hasi kwari. Ikiro kiba kiza ko n'ubuhamya bwanyu. Nagize umugisha wo kwasanga abavandimwe hano, uyu mugabo twaraturanye, twaranasenganye, twagiranye ibihe byiza. Uriya mugabo twarabanye, twaranasenganye, twagiranye ibihe byiza. Nkunda ijambo ry'Imana. Nkunda ijambo ry'Imana cyane ukundi. Mu bugufi bwanjye, mu bugari bwanjye, mu buto bwanjye nkunda ijambo ry'Imana. Hanga amagambo. Kuko hari abantu bita amagambo bakabyita ko ari ijambo ry'Imana kandi ari amagambo. Ibyo rero ni abantu batarasobanukirwa, nabyo bataramenya. Uyu munsi mwambwira muti kuje ahangaha nahoze nzi ko muri mu kazi ngo ariko ubundi waturutse hehe. Ntabwo icyo kibazo nyakunda kugisubiza, kirangura kugisubiza. Kuko nta naho ndi. Uyu munsi ndi hano. Uyu munsi ndi hano kuko nkunda ijambo ry'Imana. Numvise narifite inyota n'inzara n'inyota yo kuzaterana namwe umunsi umwe kuko numva hari icyo nabakuraho. Ariko nabaye mu matora atandukanye nkajya nkahava bitewe n'iki aho najyaga nasanga amagambo simafashaka ijambo ry'Imana nkayo yo nkunda ijambo rero ari nayo mpamvu bingi bereka mbireke by'amagambo nyine njye mu ijambo ry'Imana ni naho ndi butinde cyane hanyuma narangiza ibyo nshobora kuvuga bike nkabivuga ubundi narangiza nkajya kwica mu magambo numva shaka tuganira kandi saa yanjye kuko ndahamya ko ngiye mfunguye Bibiliya hari ikimana nyereka gishobora kunyubaka. Iyo mbonye kiri mu nyubake rero numva cyakubakana mugenzi wanjye. Ariko tuganira tukajya mu mpaka mu ijambo ry'Imana kugira ngo twuzuzanye ntabwo ariko ndumva ntafite Bibiliya ndumva ariko ahangaha ntawumva neza. Ni uburenganzira bwawe bwo kutumva neza ariko ni n'uburenganzira bwe n'inshingano zo kunyumvisha. Cyangwa nanjye bukaba uburenganzira bwo kumwumvisha ariko tukumvisha na twese tugana mu murongo mwiza. Rero nkuko nabivuze nkunda ijambo kuko riramfasha kandi nkarigendamo neza. Ndavuga ku bintu bibiri, ndavuga ku rukundo hanyuma mvuge no ku nshingano ariko ndabanziriza ku kantu mwahozeho nako kampagurukije ni mu bishobora muze kukansobanuraho neza. Hari aho mwavuze ngo Yesu ni Imana nanjye nemeranywa nawe. Niba numvise nawe mukavuga ngo nta yindi Mana ni Yesu gusa aho rero nkagiramo gushidikanya ari nabyo abandi babajije nabo bari hariya bari hariya ariko kugira ngo babone igisobanuro hakazamo impaka nkumva uwampana nkabona uwo muntu nkamufata mbiri nkabaza nkamwereka ijambo hanyuma nkabona kumusobanurira kuko nisobanura ijambo turasanga Imana ari ubutatu uko niko nabyigishije kandi nako mbisoma hano hanyuma ni numva ibyanyu ngo Yesu ni Imana mugahagara aho ngaho yavuze ati nimusobanura ariko ntimwabona umusobanuro reka ne gutira amagambo navuze ngo nkunda ijambo reka dusome muri Matayo muri Matayo ndagenda nasoma nsimbuka Yesu umutwe amagambo aravuga ngo Yesu Matayo 28 umurongo wa 16 umurongo wa 16 umutwe w'amagambo kuri Bibiliya afite aravuga ngo Yesu atuma abigishwa be mu mahanga yose. Nuko abigishwa 11 bajya i Galilaya ku musozi Yesu yabategetse. Bamubonye baramupfukamira ariko bamwe barashidikanya. Nuko Yesu arabegera avugana nabo ati nahawe ubutware bwose bwo mu ijuru no mu isi. Nuko mugende muhindure abantu bo mu mahanga yose abigisha mubabatiza mu izina aha niho nshaka rero mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Bwa Imana rero ubutatu ahandi bavuga ubutatu butagatifu aho ngaho mpasomye numva haramfashije. Muri Yohana urwandiko rwa mbere rwanditswe na Yohana ku gice cyaho cya mbere baravuga ngo Yohana wa mbere urwandiko rwa mbere rwanditswe na Yohana igice cyaho cya mbere umurongo wa mbere nyine kugeza ku murongo wa 4 ngo wahoze uhereye mbere na mbere uwo twumvise wahoze uhereye mbere na mbere
uwo twumvise, uwo twiboneye n'amaso yacu, kandi uwo twitegereje intoki zacu zikamukoraho, niwe jambo ry'ubugingo. Kandi ubwo bugingo bwarerekanywe, turabubona, turabuhamya, kandi none turababwira iby'ubwo bugingo buhoraho bwahoranye na Data wa twese, tukabwerekwa. Ibyo twabonye tukabyumva nibyo tubabwira, kugira ngo namwe mfatanye natwe, kuko ubwacu dufatanyije na Data wa twese n'umwana Yesu Kristo, n'umwana we Yesu Kristo. Ngenda nanagarukira aho ngaho. Ubwo ayo baye amagambo ku byo mwaganiriye kare. Ngira umugisha rero njya babwira ngo ntabwo njya mpfa gusoma gusa iyo nsomye, ngira umugisha wandi jambo hakagira aho tuza kurihurira. Ngiye ku gice cya kabiri noneho cyerekeranye n'imiterere cyangwa nuko dukwiriye kumera. Ku Bagalatiya ibice byaho 5, natangiye kwinjira muri wa murongo nabwo n'impunzi ijambo. Ubu ndangije gusoma ibi byonyine nshatse nakwicarira, kuko ngewe iyo Bibiliya ndayemera cyane kurusha ibindi bitabo byose. Abagalatiya ibice byaho 5 ku murongo wa 16. Impamvu ya magambo nyakunda nuko ampugura akanyereka uko umuntu yakagombye kuba, cyangwa umwana w'Imana yagombye kuba ari. Umurongo wa 16 baravuga ngo ndavuga nti muyoborwe n'umwuka, kuko ari bwo mutazakora ibyo kamere irarikira. Kuko kamere irarikira ibyo umwuka yanga, kandi umwuka yifuza ibyo kamere yanga, kuko ibyo bihabanye. Nicyo gituma ibyo mushaka gukora atari byo mukora. Ariko niba muyoborwa n'umwuka, imuba mugitwarwa n'amategeko. Dore imirimo ya kamere iragaragara n'iyi: gusambana, no gukora ibiteye isoni n'iby'isoni nke, no gusenga ibishushanyo, no kuroga, no kwangana, no gutongana, n'ishyari, n'umujinya, n'amahane, no kwitandukanya, no kwirema ibice, no gukomanwa, kugomanwa bakoze, no gusinda, n'ibiganiro bibi n'ibindi bisa bityo. Ndababwira hakiri kare, nk'uko nababwiye kera, yuko abakora ibisa bityo batazaragwa ubwami bw'Imana. Ariko ubundi reka kuvuga ngo abasigaye bakomereza aho, ariko nk'uko nabivuze reka tuharangize, kuko hari igihe abenshi baba badafite Bibiliya. Ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo, n'ibyishimo, n'amahoro, no kwihangana, no kugira neza, n'ingeso nziza, no gukiranuka, no kugwa neza, no kwirinda. Ibimeze bityo ni amategeko abihana. Abakristo Yesu bambanywe kamere ntacyo. Reka amareke yenda amasomo, kuko aho nashaka naha ariho hari ipfundo, yenda nanakomeza. Reka dusome nanone mu Befeso, ko nkunda ijambo ndarikomeza ijambo. Impamvu aya magambo nyasomye aha mvuye mu Bagalatiya, aho hose nababwiye nagiye nyura, nategereje ko bambwira ijambo ndabibura bakambwira amagambo. Ngategereza ko izo mbuto nziza nazibona ku muntu uvuga ijambo ry'Imana, nkazishaka nkazibona. Ahubwo ngasanga buri muntu wese arakurura ubutunzi, yishyiraho ubutunzi, ashaka ibintu indamuze, bikazajya abantu bagakubitana ibipfunsi, bikazajya nkashaka ijambo nkaribura, nkavuga ngo nagiye kuririmba mu rusengero, nagiye kurya mu rusengero. Aka kantu rwose muze kumfasha kugira ngo mva aha ngaha mfite noneho aho mpagaze, kuko njya ahantu henshi ngashaka ko twakwinjira ahantu tukabibura, twakwinjira mu ijambo tukabibura. Abefeso ibice byaho 2, umurongo waho wa 4 haravuga ngo ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi, yaduhinduranye bazima na Kristo kubw'urukundo rwinshi yadukunze, ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu. Ubuntu nibwo bwabakijije,
ubuntu nibwo bwabakijije, ni ukwituzurana nawe, itwicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka turi muri Kristo Yesu, kugira ngo mu bihe bizaza izerekanisha ubutunzi bw'ubuntu bwayo buhebuje byose. Izerekana ubutunzi bw'ubuntu bwayo buhebuje byose itugirira neza muri Kristo Yesu. Umurongo wa 8, mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera, ntibyavuye kuri mwe. Ahantu njya mpakomeraho cyane, kuko abantu benshi bamaze kwiyemeza ko bafite ibitangaza, bakora ibitangaza, ndetse n'imuzi wacu muzahakirira, kandi benshi bagataha bakennye badafite na n'urwaro kwishima. Ahubwo ni impano y'Imana. Reka nsubire muri uyu murongo. Mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera, ntibyavuye kuri mwe, ahubwo ni impano y'Imana. Ntibyavuye no ku mirimo, kugira ngo hatagira umuntu wirarira, kuko turi abo yaremye, ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu, iyi Imana yiteguriye kera.